Yes, reka nangire mbashimira kandi mbifuriza ishya n'ihirwe mu gaho muri hose dore ko muri abagaciro mu biganiro byacu bya Day to Day TV. Day to Day TV hari muri Day to Day Business turi mu karere ka Bugesera twagiye gusura umworozi w'inzuki Jean d'Amour kugira ngo tuganire turebe ibikorwa bye by'inzuki bikora bite turebe uko bimeze kose agenda duha amakuru yose afatika muratubona ko yamaze kutwambika imyenda y'abavumvu ana ko turi protected murabibona nkuko mubibona kuva hasi kugera hejuru ndetse hose ubu rero tugiye gukurikirana ibikorwa byose by'inzuki wa redinzuki zamaze no gutangira kutwakataka ibindi byose turayatubaganira gatanu kuri gatanu tubagezaho isaha ku isaha kurikirana Day to Day TV ntukureho urushinge abatarakora subscribe share na comment turabararikiye ngo mukore subscribe share na comment tujye tubaha ibiganiro byose bya Day to Day Business chatraje tubereke what is going on mukurikirane ntimukureho amaso. Yes, Day to Day TV, muri Day to Day Business. Twageze no mu ifamu y'inzuki tukareba, murabona ko turi hagati mu nzuki, turi muri ifamu y'inzuki n'amavu wumva inzuki. Zirimo ziradutumaho cyane ko baduhaye protection nk'uko mwabibonye tujya gutangira kugira ngo twinjire mu nzuki n'umworozi w'inzuki w'umwuga, murabona ko ari kutwereka uburyo ki inzuki zimeze n'uburyo ki ziba zaragiye zihuha, arimo aragenda areba muri buri muzingo ngo arebe ko hari ikintu kirimo. First of all, urabona kwemi cadre, urabona harimo iki? Nta kintu kirimo. Ubu wazakurikiraho iki inyuma y'ibi? Izi ngizi zo zirasaba kuzivugura nkashyiramo izindi. Birasaba kuzivugura. Nta mbaraga zifite. Birasaba kuvugurura zino ziri muri izi box kuko nta kintu na kimwe ziri kugaragaza. Nta mbaraga zifite muri make. Muramubona abarimo aragenda yihungiza umwotsi kugira ngo abashe kugabanya umuvumba w'inzuki. Mu by'ukuri imyenda akoresha niyo tuge twambaye kugira ngo nk'abanyamakuru kugira ngo tuze turebe ibibera hano. Murumva inzuki ziba zatwuzeho cyane ariko kuko ari kugira ngo aduproteje dufate inkuru, murabona ko tuba twabifashe neza cyane. Day to Day Business rero tuzajya tubakurikiranira ibigenda bihabera turebe ibyo ari byo. Mbo tugiye guhagarara hamwe rero noneho atwereke inzuki hano warebyemo. Agiye kurebamo muri uyu naho arebemwo uko bihagaze then noneho nawe atubwire uko bimeze. Mu by'ukuri imwe ebyiri eshatu enye eshanu eshatu zirindwi umunani icyenda umwe ibiri itatu igeretse ine igeretse itanu igeretse itandatu igeretse n'ibiri itaragerekwa n'imizinga ine itaragerekwa ine. Nuriya ibiri yegeranye ntiragerekwa iriya yo hepfo aho hepfo n'uyu uriya w'inyuma. Ubwo ni imizinga umwe ibiri itatu ine itageretse hakagera igeretse umwe ibiri itatu ine itanu itandatu. Reka turebe muri uyu nawo nimba hari ikintu kiri. Mu by'ukuri bisaba kudatinya inzuki kuko inzuki twebwe tuba twagerageje uko dushoboye tukabafatira ahari inkuru by'umwihariko. Day to Day Business rero tuba tugenda dukurikirana turebe uko abantu bifashe mu bijyanye no korora, aho borora inzuki, aho borora amatungo, abacuruzi muri rusange uko bamereye, amakoperative tukayasura tukareba uko bimeze. N'iyi nayo nta buki ifite. Ubu irimo iraboha cyangwa nazo n'imbaraga nkeya zifite. Ukeneye kugerekwa, numara kugerekwa nibwo bizagira bikagira. Murabibona rero ko ni ibintu biba bitoroshye ariko nk'umuvumvu abyitwaramo neza. Ati ni akazi gakomeye ariko ndagerageza. Mu by'ukuri yagiye aduha ibikoresho bye kugira ngo tube protected cyangwa se tuse nk'aho turinzwe n'inzuki zitaturya. Murumva ziri kudutumaho, ni akazi gakomeye kandi tugomba kugakora uko twabyiyemeje nk'abanyamakuru. Ni ukuvuga ngo ntugakora nk'ubitanga, n'ubu nawe aragakora nk'ubitanga. Mu by'ukuri murabona ko aba yiyeranje akaduhereza ibikoresho bye, wakiyeranja nk'umuntu wakoze muri ibi bintu imyaka itari mike. Ubundi ubusanzwe ibi bintu bimazemo imyaka ingana iki ubikora?
imyaka irenga 20 ukora akazi k'ubuvumbu. Eh ubona se hari aho byakuvanya naho byakugejeje. Aha. Oh wow, urumva ko byagiye bimuteza imbere bamwe mutazi rero ikitwa umwuga, murumva ko mwagana uyu mugabo, uyu mugabo yitwa ubundi usanzwe yitwa. Eh. Uyitwa Basira Jean d'Amour aturuka mu karere ka Kamonyi kandi atubwiye ko mu murenge wa Bukoma atubwiye yuko hari nabandi bantu ajya afasha mu bintu by'imizinga na farm n'abafite farm z'inzuki. Mu byukuri turagira ngo rero nawe anytime uzamukenera, mu byukuri twazabaha nimero de telefone yiwe, noneho waba umukeneye mu bintu by'inzuki ukabasha kumuhamagara ukamubwira uti ko ufite inzuki zanjye bimeze gutya na gutya. Nimero ye rero ni 0785 26 36 41. Muramwumva ko ni 0785 26 36 41. Muramwumva ko ni umuhanga, ni umutekinisiyen. Sasa ubwo turarangije tugiye kureba inzuki uko bisanzwe azipfundikira, asigaye tujye kureba izo yabashije kujyanira amakadere agiye kuzihakura aziduhakurire turebe ibyo ari byo. Ha, ubwo tugiye kuzamuka ngo agiye gupfundikira uyu, dukomeze urugendo tuzamuke. Mu by'ukuri nk'uko mubibona rero boxi imwe ebyiri eshatu murabona ni business yagiye muhenda cyane, yashyizemo ibyuma bihenze cyane. Murabona ni imizinga mike ariko aravuga ati umushinga wanjye byanga bikunda n'ubundi nzakutuza mpaka uraninze mpaka out. Turazamutse rero mu rugendo rero tugiye gukomereza ruguru yahagiye kugira reka tubaze twihungura inzu cyasigaye dukomeze tugiye gusubira. Cao. Yes, igikurikiyeho rero murabona ko imashini ihakura ubuki nyuma yuko tuvuye hariya muri famu yazo. Uyu mworozi yaguze n'imashini yayihakura, murabona amaboxi avuye hariya murayabona. Aya yose agiye gushyiramo agende akaraga akuramo ubuki. Hari umwotsi uteye ubwoba, ariko ni ngombwa. Akazi tuba twarakemeje kugira ngo tubahe amakuru agezeho, n'umwotsi watwisha ariko turihangana. Saa katurashe tubikurikirane gatanu kuri gatanu. Yes, murabibona rero nyuma yuko tuvuye mu mizinga indani urihangana amashusho ntagaragara neza kubera umwotsi. Arimo arafata ikadre, murayibona ikadre ngiyo irimo ibinyagu, arimo arakuramo utuntu tumwe tuduproteja kugira ngo inzuki zitajyamo. Muramubona kamureba ukuntu ashyira mu muzinga, ashyiramo ikadre mu mashini iyungurura ubuki. Murayibona, umanuramo ikadre kagendeye kiba fixemo hariya. Murayibona ko amaze kuyishyiramo rwose. Afata indi ya kabiri nayo akabanza akayiha akayisokoza. Murayibona babyita gusokoza. Agafungura ubuki zafunze nk'uko mubibona uko ari kubidusobanurira. Zaragiye zibufunga neza cyane. Jean d'Amour rero ni umuntu utajya wiganda mu bintu by'inzuki kuko ngo ni ibintu ameze nk'aho yavukiyemo, kuko ni ibintu akora akabikora yishimye, akabikora buri munsi buri buzima bwe bwose. Akenshi akunze kubana n'inzuki kuko n'inzuki azi cyane, ni ibintu azi cyane ibintu by'inzuki. Ni umuntu kandi no mu kwinjiza inzuki ajya afata imizinga y'amaboxe, agafata imizinga ya Kinyarwanda agakuramo inzuki akazimena cyangwa se akazisuka mu maboxe, icyo bita kuvidura. Ubwo ukeneye ko yanakuvidurira nabyo ni ibintu yagukorera mukaganira ku mafaranga yabahaye nimero de telefone. Turaza kuzishyira kuri afisaje ya kamera za Day to Day TV cyangwa kuri nyamakuru cyacu umukeneye ku buryo ashobora kumuvugisha akaza akamufasha ku bintu yaba adasobanukiwe. Murabibona, very nice. Murabibona rwose ikadre iruzuye irahumye.
ubikadere ugeranyije rashora kuvamo nk'ubuki bungana iki ikadere ifite hagati y'ikiro kimwe hafi bibiri kiro kimwe hafi bibiri murumva rero uyu ni umushinga abantu batekereza imishinga ni umushinga ushobora gutekereza ukawukora ukazabasha kukubyarira umusaruro rwose ha reka turebe rero turacyari gukurikirana uko ari kubigenza kuramo intuza natwihanganira umwotsi uri hano ntago baworoshye rwose ariko turabikurikirana uko yagenda uko ariko kose yatugerageze dushingura akadirishya hano n'umwotsi umwe uteye ubwoba ha Jean Damour bino bintu ushobora kubikora udakoresheje uyu mwotsi bikarabasha kurangira bishobora kurangira ariko kubera ko umuntu abatuye hagati mu baturage abagira nga protege abaturage cyane zikabarya oh wow nibyo okay reka tubikurikirane abona ifite ubuki bwiza bufunze bunayunguruye navuga ngo buyunguruye mu gisheshe mu gishashara okay bayita ingabo buyunguruye mu ngabo katumye tubikurikirane rero amakuru tujya tuyabaha rwose ko bukeye uko bwije gatanu kuri gatanu amakuru turayakurikirana mpaka umusaruro w'ubuki ubonetse tukanaryaho tukumva yes ubwo iyo niyo ngabo ifunze cyane iyo irafunze iranweje zose rero usanze zifunze gutya ufite umusaruro kabisa ubiyi ushobora kuvamo ikiro hafi ikiro n'inusu sorry urumva ko inaremereye urumva uburemere bwayo uzi ko hafi ikiro ntabwo umunyamakuru wa dede tv yakoragaho yumvaga ari nk'ibiro n'akaro muratwihanganira umwotsi umeze nabi cyane ariko turabibakurikirana uko byagenda kose ha nyuma yuko ibintu byose birangiye murabona ko za daga filtre murakabona ubunaka yunguruzo k'ubuki kanaka doro hano ni ubuki burajya busohokera buza buvuye muri mashini nyo ibuyungurura muramubona ha ubwo karaga gutyo burajya bwivanamo ha ni ibintu ubona bitoroshye ariko umunyamakuru wa Day TV muri business arimo arabikurikirana byose uko byakabaye asabona za kadere ngizo ziteyemo arimo aranyonga ubuki buragenda buvamo uko anyonga turebe natwe ko burimo buranyonga uredi ni burasohokamo cyanyonga reka turebe what is going on ha arekeye aho reka turebe ha kadira zikuyemo kureba ngo arebe uko bumeze ahandi rumwe buba bushizemo ukora icyo bita guhindura amakadire aha n'indi kadire arayihinduye nayo urabona ko arayihinduye n'indi nayo arayihinduye ahita wongera ugakaraga ni ukuvuga ngo agiye kongera akarage nanone turaza kureba natwe usanga biri butange koko barakaraga rwose bisaba imbaraga nabyo urabona ko icyokere kiba cyaje rwose kubwira ati bwose bukurwamo n'umuyaga urakaraga umuyaga ukagenda ukamukuramo rwose
Day-to-day business rero ndimo gacika intege yo gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi aho tujya muri sport tukagira ibiganiro tubaha tukajya mu bafana naho tukaganira tukagera muri business naho tukareba uko byifashe aha turi ni muri business twasuye rwose umuvumvu cyangwa se umuntu ufite inzuki z'ubuki famu y'inzuki kugira ngo turebe icyo biturwega atubwiye ati twurwega ha tugiye kureba what is going on ha uruki rwari rumwatatse ariko agerageje kuruproteja ha ubwo ubuki bwashizemo bwashizemo ka turebe nk'agashashara kanwe turebe ubu ntakiri kiba gisigayemo nkuko mubibona hasigayemo utuntu duke duke gusa duke duke nitwe tuba dusigayemo ha ubu izi kadre zo zirarangiye nkuko muzibona murabona ubuki bwagiye buba buhuha bushiramo katurebe cyo gushiramo n'indi ese ngubwo hasi murabona ubuki ya ngubu rwose muri kubureba ubuki ngubu ya mashini ifite ubuhanga rwose ifite ubuhanga pepepepepepepe ngayo nguko rero ubu biraza kugeza igihe busohokeremo hano okay kabitegereze turebe tegereze turebe igikurikira Jean d'Amour mu dukomeza ikiganiro uri no gukora akazi kawe ubwirwa n'iki umuzingo ushobora kuba urimo inzuki ukavuga utuyu mu box agera mu 10 cyangwa 20 ubwirwa n'iki umuzingo ushobora kuba urimo inzuki kuryo uvuga utuyi ndawuha kuri saha ku isaha inzuki zifite ubuki ziba zitandukanye n'inzuki zidafite ubuki ubibwirwa n'iki cyangwa nibanga rya umutekinisi mu gutaha kwazo akenshi ziba zihumbitse hanze okay iyo zirariria abana bazo nabwo ziba zihumbitse hanze ariko zipfukiranye yego ariko iyo zifite ubuki ziba zamanutse okay ziri hasi cyane noneho ubundi ugaterura ukumva uburemere bwazo bwazo umuzingo ufite ufite ubuki ubufitemo uburemere yego udafite ubuki nawo ubufite uburemere buringaniye buringaniye ubundi ibintu ni ibintu wize mu ishuri ni ibintu wakuriyemo mu muryango se papa wawe na mama wawe baba ibintu barabikoraga ukabakopereraho ni ibintu wakwihe muri rusange ibi bintu wabikoraga ni sogokuru ego niwe wororaga inzuki ibindi nabihuguriwe n'umushinga wa visa visa wafashaga abana b'imfubyi aha ariko nabwo nari nagiyeyo ndi umutekinisiye nsanzwe mbizi bantoranyije ego ajya kumugura kwinjiza gufata inzuki mbese gukurikirana ubuzima bwazo muri rusange nyuma yaho se ntabwo waba waragize igihe bakaguha akazi uwo mushinga ukajya ubakorera ese ubundi mu busanzwe wigeze wakorana n'abo bantu avisa narabakoreraga bari bafite amashami y'abadamu b'abapfakazi bagiye babaha imizinga kimwe n'abana b'imfubyi nabo bari barabahaye imizinga bororeraga mu ishyamba rya Rwabashyashya rya Sinave riherereye mu karere ka Kamonyi ubwo izo nzuki zose ninjye bazibakurikiraniraga okay zimwe zari Rukoma izindi ziri ku Kamonyi izindi ziri Ingamba yego nje bazikurikiranaga ndongera nkakurikirana inzuki za mubiri giporo Paul Mubirigi ndamubona Paul Mubirigi entrepreneur yego ndongera nkakurikirana inzuki zishyira hamwe rye mu ruzege n'inzuki za Sibomana n'inzuki za Abizeye Philippe umupolisi na Manuel Mutabazi ni umupolisi mu gipolisi cy'u Rwanda nizanje muri rusange ubundi se nabandi bandi ubundi se Emmanuel aka kazi niko usanzwe ni kukora gusa niko kagutunze niko kakubeshejeho cyangwa hari n'ibindi ushoboye n'ibindi ukora wenda bino bikaza ari inyongera cyangwa se byo bikaza ari inyongera kuri kano kazi kawe akandi kazi muri rusange ndagakora ndi umufundi ubundi kubakora bizi kubaka ndabizi ha murumva ko yihangiye imirimo no kubaka arabizi n'ibintu azi ashobora gupatana inzu fakayizamura ashobora kugufasha mu bintu by'inzuki
urumva ko numutekinisiye muri make n'ibintu by'ubudozo urumva ko yarabyize no don uva ngo muri we uyu mubona afite imyuga myinshi yize n'ibintu by'ubukarishi bw'imodoka ah kuki wahisemo kuba wakorana n'ibintu by'inzuki gusa kaba ari byo uba prioritaire cyane inzuki nizo niyumvamo cyane nuva ngo niyo maraso yawe inzuki nawe na maraso yawe nuva ngo iranze twasanze hariya niyubamo ukontrola inzuki zawe ku buryo nta bintu byinshi hariya niho mba kontrola zino nzuki yego oh wow urugo hanyuma se kino kinyago cyo ko gisa numweru bitandukanye na biriya zari ziri kukiboha n'igishyashya zari zitangiye kuvoma nuko ari igishyashya okay nako zari zitangiye kuvoma wow niyo mpamvu okay biragaragara zari zitangiye kuvomera amaha hanyuma amakadere uramutse yakaraza ari nk'atatu mu mashini bigenda bite na balance abafite okay oh arashikagurika agomba kuba ari amakadere ane akaba yuzuye okay iyi mashini imara nk'igihe kingana iki iyi mashini urabona ko ikomeye ishobora kumara hafi imyaka itatu iyi ni imyaka icumi yayimara okay murabyumva rero ubwo numara gukaraga ubuki buvuyemo amakadere urashyira muri ya mabox wongere uyasubize mu muzinga day to day tv rero muri day to day business turagumya tubibakurikiranire tubafatira amakuru yose uko yakabaye turajya tubabwira yes reba nk'iki kinyago hano harimo ibinyago birafunze ibi nibivuye mu muzinga umwe gusa umwe biba bifunze murabona ko biriho sile iyi sile rero kugira ngo winjize mu mashini ibashe kubikaraga no kubanza ukayifunguza buno buroso ni uburoso nabwo busaba kubukoresha n'ubuhanga genda weguraho kano gato yazafunitseho gusa reka dukurikirane inkongoro ntuzangirize nk'uko abivuga Jean Damour rero akazi ke urabona ko ni ibintu azi twabikurikiranye dusanga ni ibintu azi ntabwo ari ibintu ashakisha cyangwa ajemo ejo bundi hari utuntu turi kubonamo tw'umuhondo nitwo bita insinda utuntu tw'umuhondo hano turatuntu dufashe iki insinda ni ibiryo by'inzuki zirya wewe ni ibiryo by'inzuki mu gihe cy'imvura okay ni akazi katoroshye ariko nka day to day tv tuzatubageraho tubakurikiranire uko bimeze